Episode yacu ya gatandatu ni uku nguku tuyitangiye. Ahangaha twari twahabonye ndetse ni naho twari twagarukiye. Uyu mugabo uko yabaga ari kuganiriza uyu mugenzi we inkuru y'uko yabonye aba badayimoni. Ubwo ngubwo umudayimoni umwe muri babandi bose twagiye tubona nibwo yaje aramuzibisha amugira ikiragi. Ubwo mugenzi we abibonye atangira kumucura amujana mu rugo. Abonye yuko nyine uyu mugabo agize ibibazo mu cyumba, ubwo barakwereka ni uku nguku wa muzimu waje utangira kugenda wigira imbere ndetse utangira kureba hirya no hino niba mu gisagara nta n'undi muntu usigayemo ngo abe yamubona. Maze uyu mugabo arangije aravuga ati ubu ngubu buri muntu wese uzambona yarangiza agashaka kumvuga nzamuzibisha, umunwa we nzawufunga. Ukurikire filime witonze wumva ukuntu ibintu bigiye kuba byaba ibindi wumva ukuntu ibintu bigiye gukara. Ati umunwa w'umuntu wese uzambona yarangiza agashaka kugenda arabigamba, ati uwo muntu wese nzamuhindura ikiragi. Bivuze yuko n'uriya mugabo abaye ikiragi. Uyu nguyu aravuga ati nibiba byiza uzambona zaceceke, ati kuko uzambona akamvuga bizaba bibi kuruta uko we abitekereza. Arangije aravuga ati ubu ngubu iki nicyo gihe ngo mbe naba nakora icyanzanye ku isi, ubu ngiye gukora ku mugaragaro. Nyagasani ukurikire filime witonze. Arangije areba hirya no hino kuko asanzwe abigenza. Ibyo byarabaye. Ukurikire filime wowe witonze, ndetse niba ari ubwa mbere wabona iyi episode ndagushishikariza kugira ngo ujye kureba izindi zabanjirije ngiyi kuko nazo ni nziza. Reka tugaruke hano ko ba Arafa iwabo mu rugo. Ubwo Arafa yicaye hano ategereje kugira ngo bamutware ajye ku ishuri. Barakwereka papa we nawe yarasohotse kugira ngo abe yajya guhinga, abe yajya mu murima. Urabizi ko ubuzima abantu bwo mu cyaro nta kindi kintu tuba dukora uretse kuja guhinga ndetse no gushaka ibyo kurya. Ubwo uyu mwana arangije abwira papa ati papa tujyane kurikire. Maze uyu mugabo aramubwira ati Arafa ntabwo ari ngombwa ngo tujyane mwana wanjye, ati kujyana byari byo, ati ariko no kugira ngo ugende ube waje ku ishuri maze ube wiga amasomo uzavemo umuntu ukomeye cyane birashoboka, nibyo byiza kurushaho. Arangije aramubwira ati mwana wanjye ujye urakunda amasomo niyo y'ingenzi, ati sibyo Arafa mwana wanjye ukurikire. Ubwo uyu mwana ari kwitegereza impanuro za se. Twabonye yuko uyu mwana baramukunda cyane ndetse n'umwana w'ikinege ukiri mutoya. Maze uyu mugabo aravuga ati rero Arafa mwana wanjye ntabwo nakwifuza kugira ngo uzakure uri mu buzima nk'ubwo nabayeho, ati wowe genda ku ishuri. Maze uyu mwana aravuga ati ariko papa mba mpangayitse, ntabwo mba nifuza yuko wajya mu gisagara wenyine. Uyu mugabo aramuseka kubera yuko yari kumva ibyo umwana amubwiye, ari kumubwira bitangaje. Aravuga ati si none mwana wanjye kubera iki? Ati urabona ndi umwana mutoya ku buryo wenda wangira ubwoba bwo kuba najya mu gisagara njyenyine. Ukurikire gusa uyu mwana yari yabonye yuko papa we kuba yaje mu gisagara wenyine harimo ikibazo kubera ko hari inzozi yari yamuroteye. Maze uyu mugabo aravuga ati mwana wanjye ntugahangayikishwe n'ubuzima bwanjye, ati kuko njye ndi umuntu mukuru, ati sibyo mwana wanjye ntugahangayike pe. Umwana niko ari kumwitegereza. Arafa hari icyo yari yabonye mu nzozi ze kandi ibyo abona byose biba ari ukuri. Maze uyu mugabo arangije aramubwira ati wowe genda cyo kuba waje ku ishuri nawe njye nta kibazo rwose undeke. Maze uyu mwana aravuga ati nizere yuko uri buze kwirinda aho uraba uri guhinga mu gisagara, ati kuko hari igihe bitaba byoroshe. Uyu mugabo yakumva amagambo umwana ari kumubwira akumva yuko akomeye cyane. Maze uyu mugabo aravuga ati mwana wanjye humura nta kintu ndi buze kuba, ati ariko sinzi impamvu uri kuvuga amagambo akomeye nk'ayo ngayo. Gusa uyu mwana aratangaje. Uyu mugabo aravuga ati genda ujye ku ishuri nanjye nta kibazo ndagira. Maze uyu mwana akomeza kumubwira ati rero ngiye ku ishuri, atari ko n'ubundi ntagira atuma ntaba mpangayikishijwe n'ubuzima bwawe, ati kuko hari inzozi mperutse kurota zitari nziza. Uyu mugabo
yakumva amagambo umwana ari kumubwira akavuga ati inzozi, ati wa mwana we uratangaje cyane. Ukurikire aravuga ati subwo izo nzozi zaba zishingiye ku ki? Uyu mugabo aravuga ati wa mwana we nibyo uri kwivugira. Aravuga ati izo ni inzozi nyine z'abana bibaho, gusa uyu mugabo ibyo bari kumubwira twe turabizi, ashobora kuba yabigiriramo ikibazo. Uyu mugabo aramubwira ati ibyo ngibyo ntabikaze, ati arafa ntukagire ubwoba kandi ntugahangayikishwe nanjye. Urabona yuko uyu mugabo ari no kumubwira ari guseka asa nk'aho ari kumuhumuriza, gusa uyu mwana we ari kumubwira amagambo akomeye cyane, wagira ngo yakuze kera, wagira ngo ni uwo mu kinyejana cyashize cya kera. Ubwo barakwereka mama w'uyu mwana yavuyeyo arangije aravuga ati papa arafa, ubu ngubu iki ni cyo gihe ngo mbe naherekeza umwana mujyane ku ishuri. Maze uyu mugabo aramubwira ati mugire urugendo rwiza, ati kandi ndagushimiye cyane uburyo uba wita ku mwana wacu arafa, ati nanjye nibyo ndi kumubwira ngo azahe agaciro urukundo tuba tumuha tumwitayeho kugira ngo azavemo umuntu ukomeye. Maze uyu mubyeyi aravuga ati niko bimeze, ati nanjye murambimubwira, ati reka twerekere ataza gukererwa. Ukurikire ngo barakwereka mama yahise afata arafa umwana amujyana ku ishuri. Mw'ababyeyi mwe mujye muherekeza abana banyu ku ishuri kugira ngo babashe kugenda biyumva neza ndetse bumve yuko bari kumwe n'urukundo rw'ababyeyi babo. Ibyo byarabaye. Reka tugaruke hano. Hari uwicaye munsi y'igiti ari kwiyumvira, ari kwibaza ati bari abantu ni gatiki ati rwose bari abantu rimwe na rimwe bajya bancanga. Ayo ni amagambo ari kuvuga mu mutima. Yarangiza akavuga ati ni gute nagiye kubaroga nzi yuko birahita bicamo ntibicemo. Ati gusa hari ikintu mfite gukora sahizi, none aha ngaha hari ikintu mfite kongera gukora. Ati ngiye kugenda uriya mugabo mukuru wanjye nje kubona aje kumurogesha inzoka. Nyagasani uyu nguyu ntabwo yishimiye mukuru we na gato, habe na gatoya. Umve yuko abantu ba hafi aribo bazajya babarimbura. Mwa bantu mwe mujye mwirinda kuko ibintu by'isi biragoye, ni gatebe gatoki. Barakwereka uyu mugabo yagumye kwiyumvira ari kuvuga ati reka ngende njye kuba namuhiga, njye kuba naje kumurogesha ku buryo ndamuteza inzoka, yarangiza ikaza kumurya akaza gupfa, yarangiza nkabasha kubona ubwasigara nyoboye imitungo ye yose. Ubwo uyu mugabo niko guhaguruka aragenda. Ukurikire filime witonze, akantu ko kandi nakubwiye ngo uraza kuba wasobanukirwa. Ibyo byarabaye. Ndetse niba utarakanda subscribe, kanda subscribe. Niba iyi filime yakuryoheye ukande like, share ndetse na comment. Barakwereka hano hari uwibereye iwe mu rugo, yibereye mu turimo tw'amaboko. Uyu ni umugore wa Mujyomba. Kurikira filime witonze, akantu ko kandi aje kubona abone Mujyomba bamuzanye bamurandase kandi yari ari guhinga, yari ari mu murima. Ukurikire filime witonze. Mujyomba ibyamubayeho turabizi, muri episode ya 5 twarabibonye. Ubwo uyu mugore yaje kureba icyo umugabo wabaye, gusa umugabo we nuko nguko baje bamurandase kubera azize umunwa we. Gusa ibyo yari ari kuvuga nawe wabivuga. Uyu mugore atangira kwibaza ati sinone mbabarira umbwire bigenze bite. Mujyomba nta gatege yari afite. Ukurikire filime witonze. Ubwo uyu mugabo arangije amwicaza hano, arangije afata n'isuka ya Mujyomba rubanda ayishyira aha ngaha. Arangije atangira gusobanurira uyu mugore, atangira kumubwira ati rero turi mu gisagara, mbona nuko nguko bigenze. Yarimo anganiriza, mbona bigenze gutya, ati nta kiri kinabaye. Uyu mugore aravuga ati sibwo byaba bigenze bite. Ukurikire. Maze uyu mugabo aravuga ati iba uramwitaho, nanjye ndaje
buramwitaho urebe yuko yaza kumera neza. Hari ahantu nyarukiye gatoya, mu kanya gatoya ndahita nza. Barakwereka mujyomba ntagishoboye kugamba. Uyu mugore aravuga ati ibi ndi kubona ni ibiki? Nizere yuko ndi kurota. Maze uyu mugabo aravuga ati nuko bimeze, nuko nguko uri kubibona nanjye mbibonye. Abonye batangiye kumuhata ibibazo byinshi ahita yigendera. Uyu nguyu nawe asigara hano ari gukorora. Uyu mugore aramubaza ati ubaye iki mugabo wanjye? Gusa uyu mugabo ntacyo kuvuga afite, ntiyashobora no kuvuga kuko ururimi barukaraze, barukweduye, agakoresha ibimenyetso yavuga ijwi bikanga, ari kwerekana mu gisagara. Uyu mugore aravuga ati oya, ibintu ndi kubona ni ibiki? Reka nizere yuko atari byo, atari ukuri. Nawe urabizi imiteto y'abagore ukuntu bajya bavuga, nakabagore ni mumbabarire nari nibeshe. Barakwereka uyu mugore akomeza kumubaza, arangije umugabo akaje aramwerekera ururimi atari ushobora kurugobotora kugira ngo abashe kuba yasohora ijwi. Maze uyu mugore aravuga ati reba ni njyewe, basha kuba wansobanurira, basha kuba wavuga neza. Uyu mugabo akavuga ari kutitimanga, ntiyabishobora. Kandi uyu mu kanya gato yari ari kuvuga, urebe ukuntu ubuzima buhinduka. Urebe wa muntu we, nawe ibyo ubona byose siko ukwiye kubigamba. Iri somo uze kuba waryigira mu iyi filime muri episode ya 6. Ibyo ubonye byose ntari ngombwa ngo ujye ugenda uri kubivuga. Reka tugaruke hano kuri ka kana baherekeje kagiye ku ishuri. Byageze aho barakareka kagenda konyine. Uko kari kugenda hano mu gisagara konyine, aba bantu ntibagira n'ubwoba kohereza umwana mu gisagara nk'iki ngiki ngo ntagende aje ku ishuri. Umwana ageze hano yumva ijwi riri kumuhamagara ati arafa nk'ibisanzwe. Maze uyu mwana arangira avuga ati ni isafuriya si? Isafuriya aravuga ati ni njyewe rwose. Ukurikire, ubwo isafuriya ntabwo yamanukaga ngo yigaragaze itavuganye n'uyu mwana. Isafuriya ihita imanuka hano ngaha. Ukurikire. Maze uyu mwana atangira kuyibwira ati isafuriya umeze ute? Isafuriya aramubwira ati meze neza. Ati wa mwana we, meze neza kandi mba ndi kukureberera. Iyi safuriya irangije aramubwira ati rero mba ndi kukureberera. Uyu mwana aravuga ati ku kibazo nibajije nashakaga kukubaza, mbese iyi safuriya uyu mwana ni nkaho yamubereye ChatGPT. Ikibazo cyose agize aza kuyibaza. Uyu mwana aribaza ati nabonye papa wanjye ari mu kangaratete, ati ese ntabwo ashobora kuba yapfa. Maze iyi safuriya iramubwira ati wa mwana we, tuza ntugire ikibazo, mba ndi kureba akantu ku kandi. Ati se none wabonye afite ikihe kibazo? Kurikire. Maze uyu mwana aribwira ati nabonye papa ari mu bibazo bikomeye cyane. Ubwo nabaga ndyamye ndi mu nzozi mbona papa inzoka yamwizirinzeho. Maze uyu mugabo nako iyi safuriya iramubwira iti rero wa mwana we, umugabo uri kubipanga kubikora n'umwe. Hari umugabo twumvise ari kubipanga, ari gupanga kuba yaje kumurogesha inzoka. Iyi safuriya iramubwira ati wa mwana we, mutogo wawe ni uri gupanga kujya kubikora. Atari ko nakumenyesha yuko atabigeraho kuko ndi kukureberera. Uyu mwana abitekerezaho neza. Ibyo iyi safuriya kumubwira ati ntabwo ari buze kugira ikibazo. Ati noneho rero ikindi ngiye kugusaba wa mwana we, ukurikire. Reka nze kuba nakinjira mu buzima bwawe, nze kuba nakinjira muri roho yawe, maze njye ndakora ndi kumwe nawe. Mbese muri make nihuze imbaraga zanjye nzihuze n'izawe wa mwana we, maze turebe yuko bishobora kugira ikindi kintu bibyara. Maze uyu mwana arebaza ati si none ntabwo bishobora kuzamo ikibazo? Kurikire. Maze iyi safuriya iravuga ati nta kibazo kigomba kuzamo, kigomba kuzamo. Ati ahubwo nabonye ari bwo buryo bwa nyabwo bwo kuba twakorana kandi tugakorana neza. Ati kandi nkeneye uburenganzira bwawe kugira ngo mbashe naza nkakwinjira mu mubiri, narangiza nkaza gukoresha roho, ukaza kunkoresha nka roho yawe. Iyi safuriya nibyo iri kwisabira uyu mwana. Ukurikire. Maze uyu mwana arayibwira ati ngaho niba nta kibazo byatera, ati vayo
ube wabikora, ube wanyinjira mu gukoresha nka roho yanjye. Ubwo uyu mwana ari kumwe n'isafuriya mu gisagara, isafuriya iramubwira ati kugira ngo ubashe kuba warinda papa wawe nuko nshobora kuza nkaba nakinjira muri roho yawe. Ubwo barakwereka umwana yaremera atega ngo isafuriya imujeho, isafuriya nuko yazamutse hejuru y'umwana, ukurikire gatoya akantu ku kandi. Ubwo isafuriya igeze hano hejuru ihagarara hejuru y'umwana neza neza ku mutwe, irangije ivubura umwotsi mwinshi kuri uyu mwana. Ukurikire isafuriya barakwereka irangije kuvubura umwotsi, nta kindi kintu yahise ikora uretse kumanuka ikamwinjiramo. Barakwereka isafuriya nuko yamwinjiyemo ndetse uyu mwana ahita akanguka, yabaye undi areba hirya no hino. Urabona yuko uyu mwana noneho ashobora kuba afite vibe bitandukanye nuko yari ameze. Uyu mwana arangije arebye hirya no hino ahita atangira kugenda, ahita yikomereza urugendo rwo kuja ku ishuri. Kurikira filime witonze. Nakubwiye ngo niba utarakanda subscribe bizagorana kugira ngo wongere ubone izindi episode zikurikira iyi ngiyi. Ndetse niba wayikunze kanda like. Reka tugaruke hano ku rugo rwa Mudogo. Barakwereka uyu mugabo yaratashe, umugore waba ari kwicira utuntu tw'utuboga, ibintu nyine nk'ibi ngibi, ari kwishakira ikintu cyo kurya. Ubwo umugabo nuko nguko yatashe, tuzi yuko yafashe umwanzuro wo kuvuga ngo agiye kuba yaje kurogesha uriya mugabo, amurogesha inzoka. Umugore aramwitegereza gutya. Kurikire filime witonze akantu ku kandi uraza kuba wasobanukirwa. Umugore yitegereza umugabo we, gusa uyu mugore aba areba akabona umugabo we atari shasha. Ukurikira filime witonze uraza kuba wasobanukirwa. Ubwo umugore abona umugabo yinjiye mu nzu, mu gikoni hari utuntu afashe, maze umugore aramubaza ati none mugabo wanjye ugiye hehe noneho? Ukurikire ati noneho ni izihe gahunda ufite mbwira. Maze uyu mugabo umugore aramubaza ati mbwiza ukuri, noneho ubu ndi ku ruhande rwawe, ati ubu ngubu ndagushigikiye. Maze uyu mugabo aravuga ati rero nkuko nari nabikubwiye, ati nari nabarogesheje, nari nabaroze uturozi turi aho ngaho duciriritse twanga kubafata, atari ko ubu ngubu uriya mugabo ngiye kuba namuteza inzoka. Maze uyu mugore aravuga ati wa mugabo we wanguhangayikiye. Maze uyu mugabo aravuga ati wanamenye ibyawe, ibyanjye ubireke kuko nje nta bintu birenze, icyo niyemeje nuko ngomba kubikora. Uyu mugabo aramubwira ati tuza ubindekere njyewe ubishyire mu biganza byanjye. Maze uyu mugore aravuga ati genda, ariko ibizakubaho uzisimamire. Ukurikira filime witonze. Ubwo umugabo nuko yagiye, gusa ibyo umujinya wose yari afite, icyari kiri kumumutera turabizi, ni ubukene. Ubwo umugabo aragenda, umugore nawe asigara ahangaha. Ukurikira filime witonze akantu ko kandi. Ahangaha nanone hari uvuye gucura umwana ku ishuri, hari uvuye kujyana umwana ku ishuri. Mama Arafa ari kugenda mu gisagara, yaravuye guherekeza Arafa amujyanye ku ishuri. Gusa uyu mubyeyi uko yageze hano hari icyo yabonye, yaje kubona wa muzimu atambutse. Ukurikire filime witonze, atangiye kugenda kuri uyu mubyeyi Mama Arafa. Mbese muri make ni ukuvuga ngo muri uru rugo ibiri kuhagenda ni byinshi. Ukurikire filime witonze. Uyu mubyeyi ageze hano akimara kubona uriya muzimu atambutse, agiramo n'ubwoba, arahagarara. Noneho atangira kujya kurunguruka ngo arebe n'ibyo abonye ari byo, arebe ese uyu muzimu yaba abonye atambutse yaba agiye hehe. Ukurikire. Ubwo barakwereka uyu mugore yakomeje gutamporeza, yigira imbere gake gake ahengeza. Kurikira filime witonze. Uyu mugore ariko agenda yububa anyonyomba kugira ngo hatagira n'ikintu kiza kumwumva. Gusa ahantu ari ni mu gisagara, ari wenyine. Barakwereka wa muzimu waje kumuhinguka inyuma. Nyagasani,
Uyu mugore ntabwo abizi, ageze hano aza kumva umusatsi utamufasheho ku mutwe, arangije atangira guhindukiza amaso ngo abashe kuba yareba inyuma. Gake gake nakubwiye ngo ugiye kuba waryoherwa, ukurikire filime witonze ndetse uje urareba filime paka irangiye. Barakwereka uyu muzimu witegereje uyu mugore, gusa uko witegerezaga uyu mugore uri guhekenya amenyo, umuzimu uhita ubura ukimara kubona umugore ari guhindukira ngo arebe inyuma. Uyu mugore ari kureba gake gake kugira ngo ataza kuba yashwaraganya bakamwumva, gusa yarahindukiye asanga umuzimu wagiye. Ukurikire uyu mugore atangira kugira amakanu k'ubwoba, ashaka kugenda biranga, ashaka gusubira inyuma nabyo biranga. Uyu mugore mbese urabona yuko ubwoba bwamwishe agatangira kudagadwa. Arangaha atangira kuvuga ku mutima ati nizere yuko ibyo ndi kubona atari ukuri ndi kurota. Ati se ariko naba ndi kurota ku manywa? Ati ntabwo naba ndi kurota rwose, ibyo ndi kubona ni ukuri. Bivuze ngo muri kino gisagara hari abazimu basigaye bakirimo. Kurikire uyu mugore aravuga ati sinone umwana wanjye we byaba bimeze bite? Nk'undi mubyeyi wese yatangiye guhangayikira umwana we, aravuga ati ibi bintu bishobora kuba bitoroshe. Ati subu kandi tubiri inyuma ntegereze nje kureba umwana wanjye? Kurikire ibyo ni ibintu ari kwibaza mu mutima. Uyu mubyeyi arengera avuga ati nangwa reka nitahire, reka ngende n'ubundi Imana iramurinda. Ubwo niko yaje guhindukira arongera aragenda. Ukurikire filime wowe witonze akantu ku kandi uraza kuba wasobanukirwa. Ubwo uyu mugore nuko nguko yaje kuba yakomeza urugendo arataha, gusa hari icyo abonye. Uko uyu mugore ari kugenda barakwereka wa muzimu aho wari wihishe warongeye uvayo. Umwitegereza uburyo ari kugendamo. Uyu muzimu ntabwo waba waraje kuri misiyo nziza, duhora twumva bavuga ngo misiyo. Uyu muzimu nuko nguko watangiye kureba uriya mugore ugahekenya amenyo ndetse uzunguza n'umutwe. Ese noneho wakibaza ngo ni iki kigiye kuba cyakurikiraho? Uyu muzimu urangije ukanura amaso nka gutya, tuzahurira muri episode ya 7 ubashe kuba wareba ngo ese mbese uyu muzimu kakoze ibi ngibi ni iki kigiye kuba cyabakururamo umubyeyi mama Arafa. Ndabakunda cyane, ciao ciao.